forma a mais. Shimana kwa kuri inshuro naryamye wanje nubwo maza meza atatu ndyamye ariko narindi wanje kuraga sida ya mbere uwo nari imbere mu nzu yarabizi komanitse akaguru anyohereza message saa munani z'ijoro abandi basinzira nge ndi kugisima ndi kuribwa anyohereza message nguribuka ko itariki inzu yarenze ni ishingano zanje kukwibutsa paste kandi abizi komanitse akaguru mu cyombo ariko nubwo nabaswe ariko narindi wanje nikoza kuri nyabarongo aho Imana yandokoreye nkura mu maboko y'interahamwe ikoresheje kasike numva ijwi rambwe ngo mbarakire ha gisorori hari wambujije gutanga ubuhamya ngo sinkabutange nambaye ubusegeza nyambika kandi numukire basohora mu nzu yigeza ncumbika ntiyari afite za kodeshe bonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge ibimuriye ibibarya mu kwari twarariye biskwi kubiceri 200 twari twasaguye nabwo tuvuye mu bitaro muhima tumaze icyumweru turwaje umwana kabiri buri cyo mujye murira njya kuri botika kwikopesha duturanye botika ibizi neza ucuruzamo ko dufite umwana mu bitaro abizi neza mu gipangu kimwe ndamubwira ati mbabarira unkope icyura kibirayi ni icyura cy'umuceri njye murire madamu kwa muganga ahita aseka ngo paste nta biryo by'ideni bihari yuri muroko rero bakongera ha muroko nta deni uri mu butayu Imana irazi kabana natwe ariko haleluya kandi mu butayu ni Imana iduhera imbaraga mu butayu ni Imana itwigishiriza mu butayu ni Imana yiheshereza icyubahiro yaba kuri weho yaba n'abandi bagukikije ku mpande bagahagarara bahamya ngo Imana yabanye namwe tuyifitiye ubwo kiriza amen nta kindi Imana ibyemerera kugira ngo ubashe guca muri ubu butayu rero hari aho ugera ayo wize byose bikarangira ugasigara utunzwe n'ayo wasenze ugasigara utunzwe n'imirimo wakoze ugasigara utunzwe no kwibutsa no mutaricara mufatanye nanjye dukomera Imana amashimeshe cyubahiro ni cyuwiteka iminsi yose amen twicare tuganire ku ijambo ry'Imana mu bantu nkunda uretse Kayisa agenda umubyeyi wacu nanjye ndamukunda cyane hari ukuna kwakira ukumva abazimu baragenda bazezenge kumva baragenda kuko dukeneye abaduhakeya hari igihe twabayeho ntakeya badushota mwana baduha inkonji utambuka njya shimira Imana yanyijije inkoni z'ubuginga yuri ku mihanda uri gucoma buri muntu wese akurya inkoni riya mutipe araririmbye
Ebana nanje numva namufasha ariko kurimba byaranyihisha tu kubwa impamvu muzi nyine barepetaga ndi gucoma ijwi ryaragiye ariko ngo ari niba yavuze ngo ari ku ngoma ngo yamukuye mu musigiti araza arayikorera ngo ikurirwe ingofero none nanjye nahise ndeba inkura gogose umwana ahantu nakandikaga mbese tuyihereze icyo basi tuyikurira ingofero tuyihereze iki icyubahiro Imana ishimwe Luka mbere yuko dukomeza tubanza dusoma ijambo ry'Imana Luka utumbiza bwese Kristo ko bwanditswe na Luka igice cyaho ni cya mbere umurongo ni wa 80 ni umurongo dukunda kumenya ndetse no gufata mu mutwe ku bantu bakunda kuba mu bihe byiza byo gusenga ariko munyemere tuganire Imana yongere ivugane natwe mu ijambo ryayo kandi dukoresheje igihe dufite kugira ngo bigende neza tuhagere vuba vuba Luka igice cya mbere umurongo wa 80 haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo abisiraheli Imana idufashe cyane amen muranyemere ndisubiremo haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo iki abisiraheli Imana idufashe cyane reka twongeye tuvuga amazina yacu nitwa Nishuti Teugene ndi umugabo mfite madamu n'abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri kandi n'abana beza basanase abana banje turasa barimo baragenda bakura umukuru agize 12 agize 12 ni inkumi nziza isanase yitwa niyo nshuti parufe plamedi parufe plamedi numva iyo Yesu yaje utangira no kumenya ukubita nagubita ngo bakava mahanga cyangwa se bambari mu mbazi oya utangira kwita ba parufe na ba parufete nene uwa kabiri ni umuhungu yujuje imyaka 9 yitwa niyo nshuti parufe ansa igisubizo cy'Imana parufete umugambi mwiza w'Imana uvuye mu gisubizo cy'iki cy'Imana nene hakazi wa gatatu yitwa niyo nshuti eme hilo bivuga ngo Imana ni intwari ya ntwari mu bisubizo byayo havuyemo umugambi mwiza nene uwa gatatu yitwa niyo nshuti uwa kane niyo nshuti shami trese ariko murayo yose kuwa kane nkunda iritwa ngo shami ubu narahinduye kera nitwaga papa plamedi none ubusigaye nitwa papa shami mbese mu rwego rwo kwica abazimu hari ibintu yasa gukorera ugashaka uko ugenda ubazengereza twakoze ubukwe batabyumva ariko haleluya ngubu buzaba twarekanwa ariko bavuga we ngubu buzaba ariko wada shati kandi ntoyi narayigabanyishije hano no ku maboko kandi nta mutero bahugabanyisha ikorane arabateri bari muri twebwe hagire umbwira ko hari umutego hano hari amakamera baza kutubwira ko hari umutero ugabanyikora ahandi bararigabanyikora bigasigara nero nashizemo karuvati iza hano kwale kalmare bakaje bagatubu buzaba ariko bura umaze kuba baravuga ngo ntiruzamara kabiri none rumaze 12 ubu natangiye wa 13 yasashi bajyaga basanganya bugogo mfite shangazi wasigaye mushiki wa papa mukuru abirukoma twasigaranye bambona narayayutse nararangiye n'amaso yaramenetse bakagenda bakamubwira ngo ifura zarapfuye ntacyo wasigaranye
ariko imana yande abayicaye mu ijuru ikabona fite abahungu babiri n'abakobwa babiri niyo mpamvu ku mwana wa kane namugezeho mwita shami bivuga ngo cya giti bibwiraga ko kizimye kirashibutse yasashimye banuzi umunezero yangeze hano mbese umunezero mbana kandi udafashirizwa hano wazafashirizwa ese namwe nimurebe hano hejuru byarahindutse merukano ndumva bitameze gutya undi ari ahantu ugera abazimu bakajya bazezengera gake teruhagarara aho kazi Mani shimwe Yesa shimwe Tama shimwe menshi Mani anyongere imisi yo kubaho Murabona ko ndarwaye akaguru Niyamvune ya kera yari maze umwaka n'amezi nk'arindwi Burya hari ukuntu namwarebonaga nabaga ncumbagira Bamwe ngo bari bazi ko ariko mura ningendera ngo ari ingendo zanjye tu Ariko burya ntago zari ingendo nabaga ndi gushira cumbagira keshi burya babicungaga nabaga nafunze amaraso nayafungaga ruko ngiye guhagarara hano mu modoka ari nkaba nambaye mutweto dufunguye tw'udukamambiri cyangwa gutyo tunkambara inkweto zifunze ngiye kuza mu rusengero najya kwa muganga bakamuninga banyibiro ni muri chevier nkakomeza guca bariko ibintu byose ni danje nari narumye ibiro biraje ngo ningabanye ibiri ibintu byose ni ibibazo Kumuli chevie hatinda gukira ngo none uri murongera ibiro kandi hari igihugera mu niyo wabigabanya ntibikunde bigakomeza bikizana Hari umudoktere rumwe w'inshuti yanjye wankundaga nje ntabizi aramamagara korera Faisal arambira ngo ariko pastor ko mbona uho rucumbagira niyamvune ya kera itarakira ndamubwira ngo yego ujye kwa muganga akubwira ngo ikize ndamusobanura uko bambwira arambwira ngo hoya nta chevi imara umwaka itarakira uzaze nkurebere ngezeyo Faisal ncishije mu cyuma asanga ikirenge amagufwa y'ikirenge kwanga igihe nakoraga gisida yatandukanye n'ikirenge agiye iruhande rumwe ahubwo kubera kumara umwaka n'amezi atandatu nyigenderaho amagufwa yatangiye kuvungagurika kwa gucumbagira yabaga kubana uko ngiye muri kine banyandikira kine ahubwo bakayavungura bakayamaraho n'inyama zikangirika rame ati ngomba kwita nkubaga bidatinze kuko bitinda bishobora kubyara kanseri ca muri scaneri mbona yo magufwa nyereka kuntu yangiritse nyama kuntu zabaye ibisebe imbere arambaga bafungira mu twumu bubanije twuma nibanira na two kwa muganga baratiza mwana ni hatari ariko asima kwifurije nahigi ibintu bibiri cyambere nabonye ko araho abantu bose bagera bakareshye sinzi icyo mvuze niba ucyumvishe haraho abantu bose bagera bakareshye icyo cyo narakize Tujye tugucaho tugwe protokolo uremere dore mu mwanwaje bibiliya uretse ko kuyintwaza n'ukubera imbago wundi ntago njya nemera njye umuntu yintwaza ariko abashumba mujye muzi batwaza murabyumva ariko njye ni mukayintwaza mwana ipiminusu nayo mbanze itarimo ejo bundi uzaze nguhe babyeyi imwe uyintwaza byo vuze murabyumvishe Mu bibazo mfite iyi ntagirimo. Ariko abakubaha tugire gute mujye mubatwaza ariko njyewe kuntwaza bizaze nguhe babyeyi. Sejo wundi ntibaje se ubu ngimi bari bayatangiye kubadanje. Neno ubu baryaga ku ishuri bose bagiye kurya home uvuge ngo home ariko ukuri muzasura hazagira umuntu umwe wo shiro usura azarebe mu rugo duhora mu giterane geze mu rugo nta runguri haba ubu narindwaye bandirimbiraga igihinde
uri muntu abambira abakinyira Arsenal teze kuzago mbese uri muntu ibyakunda ndabimurekera kuko uyu mugoya gucaka kujabuka kigendera bisaba rero ko buri muntu ikina kunda ukimutwaramo gasha ugere urumva bibari danje rero zaze ngwe babyeyi ariko haleluya haleluya twongere Yesu cyubero kubwiza icyo nari nshatse kukubwira niki hari aho abantu bose bagera bakagira gute bakareshya kana umukobwa yankuyemo imyenda nta muntu babaga yambaye nta mikino dore uko ndebe aba cameraman muri hano ibyo muzabikate ibyo muzabikate ubishyira mu tuzabonana ukorera iyiheweho eh ariko bagukuramo imyenda nta mikino ntawe babaga yambaye bakuzanira itaburiye ukahita wambaye naramubajije ngo ni kabutura nyikure mahita nyereka kananze ngo pastet byose kuramo ubwo rero nabonye ko ari aho abantu bagera bakagira gute bakareshya jambo rya kabiri nizeyo korera imana nk'uzapfa ejo ababyumvisha imana ibaha umugisha korera imana nk'uzapfa ejo niba uririmba ririmba nk'uzapfa ejo ariko haleluya niba usenga imana senga imana nkura ejo ni kera nkuri burangize urugendo mukanya muri uwo mugoroba nabonye ko hari aho umuntu agera umudamu ntamujyane nabonye ko hari aho umuntu agera diplome zigasigara nabonye ko hari aho umuntu agera imodoka igasigara muri parikingi nagiye nitwaye numva ari ibintu byoroshye no simenye ko bagiye gushyiraho poseze bagira n'inyundo we abaganga na foreze ziko batoboraga nero numva utuntu dutangiye gushirira ngira ngo ni insinga zahiye nshaka kubabwira ngo dusohoke nihumurije numva ni utugufwa twaje muvuge ngo ni danje hari aho ugera ayo wize byose bikarangira ugasigara utunzwe nayo wasenze ugasigara utunzwe n'imirimo wakoze ugasigara utunzwe no kwibutsa imana sigara aho ngaho utunzwe n'ibyo wakoze barize ukwegere ngo wakwibutsa icyo imana baguteye ikinya wayibutsa imiceri wariye se oya subiza wayibutse amakoti n'ibitenge wasize mu rugo hari aho ugera bikarangira ugasigara utunzwe n'ibyo wagize gute wakoze agutera ikinya utakizi nyine byihorere agitera mu mugongo mwana ziyo bari kubazanya ngo ntiruragera ukibaza ni igitero utera ni njye ari kurutera ba ugasigara uri uwabo buhamya bw'aka kaguru nzabubabwira ngarutse reka twigane ijambo ry'imana numva uwiteka yashize muri ngewe hari aho ugera akavuga ati mana wibuke ko nakoze ibi hari n'ibyo nateganyaga gukora bana nanjye umutima bana nanjye mana nta rindi usigaje aho ntabwo indimi zikora ntiwatera amakorasi ngahamba nati niba utarahambye nati uri mu rusengero aho ntibikora nta giturisho gihari ngo reka ngiranuke ku cya cumi kiriya cyumba nta giturisho kibayo kiriya cyumba
kiba kirimo abagabo gusaba bambaye amakanzu babyigi kandi naho bagera kuva ari kuvuga indimi batazi akavuga ati amutumye kira ni icyuma mutumye nurushinge akavuga ati kambaye ati mana wibuke ko nasangiye n'abakene kumbi imbaraga ziraje kuko byagenda kose mana kayitu yibutsa ko waje muri Shekina uri kumbago sinigeze nzana ndi kumbago bwa mbere aho bigera ukajya wibutsa imana yuryamye kuri kariya gatanu barankuruye bigiza hepfo ushaka kubafasha hepfo ndahabura kandi hakiriho babona ko ushatse kubafasha barambwira ngo pasite reka twabirangije humura uru wacu turabyikorera hari aho babyikorera korera Imana ni akajeste keza dukunda iyo tugakoresheje mu gihe cyiza mfatira umwe mu kiganza umumbwire ngo korera Imana butarira ujya bwira kandi abandi ariko ujya bwira abandi ari ku manywa narabibonye narabibonye mu mubiri wanjye harimo ibyuma bafunzemo kugira ngo iminsi yisunika iyo minsi igomba kwisunika nkorera Imana igomba kwisunika nkorera Imana Mana yabanye nanjye kuva mu kwa mbere kugera uyu munsi n'umuryango ngana kuriya ntituraburara fite uko ibigenza shimye Imana ko kuri iyi nshuro naryamye iwanjye nubwo maze amezi atatu ndyamye ariko narindi iwanjye kuri agisida ya mbere uwo nari imbere mu nzu yari abizi ko manitse akaguru anywereza mesaje saa munani z'ijoro abandi basinzire njye ndi kugisima ndi kuribwa anywereza mesaje nkuribuka ko itariki inzu yarenze ni inshingano zanjye kukwibutsa paste kandi abizi ko manitse akaguru mu cyumba ariko nubwo nabaswe ariko narindi iwanjye mani shimwe ndayishimye jambo rya kabiri mu bibaho byose dushima Imana madamu agiye kwishyura ibitaro Mana yari yakoresheje abantu mbasabiye umugisha abadukurikiye bose bagize uruhare mu kurwara kwanjye mbagwe ejo bundi ngiye kwishyura ibitaro baduciye amafaranga menshi ntirirwa mbabwira arabaza ngo mbishyure kuri momo cyangwa se mbishyure kashi Imana ishimwe noneho ko narwaye dufite yo kwishyura ibitaro Mana ishimwe mbona garutsarira mubaza ngo sharati ni ibiki iyo nabyaraga twaburaga bitatu magana atanu kumuhima twarwaje umwana tubura bibiri magana arindwi kandi dufite mituweli tumazemo icyumweru none shari y'amafaranga yose baduciye maze kuyishyura ndavuga ati Mana ishimwe noneho ko twishimye Mana ishimwe Kristo aracyari ku ngoma humura kitse umutima mu nda ongera uyigirire icyizere ongera uyikomereho ongera uyishikameho komera ku mwami Mana yacu irazirikana nari maze icyumweru maze kugura abantu mirongo itatu mituwere ntabizi mu kwa cumi n'abiri ko ngiye kwinjira mu burwayi naricaye mbaza madamu ngo iyi niyo noheli na bonani igiye kuba turi mu nzu yacu muri himbazi yari ahari ndamubaza ati dushima Imana gute ndavuga se duhamagara badufashije kubaka dukate gato kuko njye n'abantu bayubatse nta natani yanjye ariko kuko nayo nta kandi kazi ngira uretse gukorera Imana ntawakoreye Imana ngo akorwe n'isoni ariko haleluya ariko wenda harimo n'abantu bashasha batabizi utagira ngo ni inzu gutya ni ikigeto utagira ngo
nurunu rw'urudanje mbese rw'uruzu rw'urudanje nabuze uko ngwita ngwita isanzu kirimo jaride imikindo kurutaye ni metero esheshatu kuva ku nkingi mujya ku yindi none siyo Yesu yaje ushaka kuzengereza abazimu umuryango nanditsemo izina ryanjye wa Purutari nanditsemo inzahuke Theogene nose n'ahantu tukabona handitsemo ngo Sofaru cyangwa ibindi nanjye nashatse uko igipangu cyanjye nyandikamo yari hari ibintu Yesu akora kugira ngo agende yica abazimuto yicici nubwo badapfa ariko byibuze bakabaza zenge ndagusengeye muri amasengesho datagira icyagukorera abazimu baye bagize gute bazeze yicara na madamu ndavuga ati Noheli na Bonani igiye kuba turi mu nzu yacu dushime imana gute duhamagare ba bantu tukata akagozi nkuko abandi bataye inzu turavuga ati hoya umunsi wabyo urahari wo kuzabashimira no gukata akagozi kizaba ari igiterane kizaba ari igiterane aho niho nicaye na madamu turavuga ati dushime imana gute mitanja nyabugogo nzana abana twabanaga kumihanda ndavuga ati hari abana batajya bamenya ko Noheli na Bonane byabaye twabanye hari abakobwa babyariye ku mihanda batazi Noheli na Bonane abari bo sangira nabo muri icyo gipangu bwa mbere dukora igiterane mu rugo mamagara abaturanyi bajyama banje bararya bavuye gogosi n'abashakiye n'amamodokari abatwara mbaga ihene ebyiri mwana n'icyokezo ndakizana bati mukandi abari mwebwe muzamurya ku mishito ya mbere mbakubitiramo n'ibigoma rero kuko ntiwabaha ibiryo utabahaye iki ingoma ntago byavamo nabakubitiyemo ibigoma barya umuziki ntago aho ugera umurwaza agasigara madamu agasigara ariko aho ngaho icyo nakundiye winjirana na Yesu oh haleluya winjirana na Yesu ha dutari muhamagare ngo shari Yesu we umuhamagara mu mutima akaguhumuriza akakwibutsa ibyo yavuganye nawe ukongera ugakomera mu mutima ukavuga ati abaganga bakora ibyabo na Yesu arahari hari icyo arimo gukora hari icyo Yesu yavuganye nanjye korera Imana ugifite uburyo ni kumubwiriza yanditse Imana ibamere twasomye ijambo ry'Imana asorejeho ryanditse muri Luka igice cya mbere umurongo wa 80 havuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli iri jambo ndashaka kurivuga amagambo ageze kurane jambo rya mbere ni umwana jambo rya kabiri ni ugukura jambo rya gatatu ni imbaraga jambo rya kane ni ubutayu ayo magambo niyo ashaka kuvugaho ariko haleluya mwanditse yaranditse avuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ni kurerekanwa ariko icyo nzi neza ni uko umunsi azahishura umunsi azahagarara ku bicu kwa zaba se nanjye niko nzasa Mana ishimwe twese uko twicaye aha ngaha ariko haleluya
Nyikiriza haleluya. Ongera gacha haleluya. Twese uko twicaye budusangiye izina. Nushaka ubutwinyamirambo ndatuye nyagakoki. Nyagakoki murahaza. Nyikigaraho mvuze. Nushaka uburara ku gitanda gifite kabiri kuri ni kabiri kuri hari igitanda ugeraho ugasenga Imana ngo guhishurira ukuryama taryama ucurana kingana hose utamenya ku mutwe no ku maguru kidafite n'imisego byo zicunga hari imisego mbese ukabasenda ryama gutya ndaryama ukabati Imana ntishurira hari abaryama wowe urakusha ntagari ukuryama n'ugu Hasura kuri simple n'umugabo n'umwana guhindukira ni danje ni kumibara umugabo aragukomanga atavuze ke tumenya ko gahunda ari uguhindukira umwana umutwara mu gatuza yebaba we mukomere ariko haleluya Nushaka wari amakaro nava numucyari nguvanza n'inyama niba babyita viande sinumba ariko uziko burya abadamu bose bazi guteka ikibazo ni igihe barimo arabyumvisha di nta mudamu utazi guteka ikibazo ni igihe agize gute arimo nanjye wanjye nabonye abizi ari ifiritu ndi ari ibijumba kubajya mu ijuru dusangiye izina twese turabana surize ukwegera umbwire ngo uraho muvandi natakwikiriza wihangane ko buri muntu biterwa n'ibimwicaje mu rusengero hari igihe nyirinzu yaba yateyemo ariko ubundi umugabo witwa nyirinzu muramuzi umuntu ha amafaranga ntavuge ngo urakoze ariko humura uri umwana w'Imana Yesu ashimwe kiri kuri iri jambo rero ngo umwana umubyeyi wese wabyaye anezezwa no kubona umwana wakura kandi hari ibimenyetso bigaragaza ko umwana ari gukura Munkurikire tugani Ndabona mama mama hano ndabona mama papa Iyo wabyaye umwana buri kwezi hari ibimenyetso agenda kwereka Iyo ameza bayane umwana ashobora kwicara tandatu umwana wamwicaza Yagifite ukwezi wigiye kumicaza bati wimicaza umugongo nturakomera Birababaje kuba mu nzu y'Imana. Imana ikureba ikabona umugongo wawe utaragira gute utarakomera. Birababaje kuba umushumba wawe bishop akureba akabona kutarakomera, akaba atagwa icyiciro ngo ukiyobore. Wahita ubivanga. Birababaje kuba mu gipangu utuyemo bakureba bakabona ngo nubwo uri murakore ariko nurakomera kandi birarenga n'abaturanyi bakamenya ko uwo mubyeyi yabyaye umwana ufite iki ikiba ariko uko bibiliya yavuze ngo uwo mwana agira gute arakura Mwana igihe kiragera gakamba kamba Mwana igihe kiragera kamenya kuvuga ntaca amarenga Mwana uri gukura neza kandi cyane abana bose batangira bavuga data data hari umwana ari bwatangira bavuga ngo mama mama hari uwo mwabonye ni data data Mwana sanasa ariko na nyina hari aho basutazi Iyo wageraga mu rugo dusuye papa yari igikara cyujuje amategeko.
ubundi hari ibikara kuburyo adasetse wa mucaho nijo yari igikane no mama wanje akabinzobe isaneza nene kindi umunyabutarwa ntacho wiyumvamo koko urumva kinzobe yahitaga iba fresh komana jayi banje basize ntakundi mu rugo hahoraga amebanje ibirori by'iteka papa yafanaga kiyovu mera gafana mukura munyabutari ko vye yinjiye mu gikere bimurabye urumva macho zabaga byarabaga bimeze gute yengo byabaga ari hati ha uragambia musaza avuka mu gacura bwenge aho bacurira ubwenge meri nabavuka butare ngo harya bavukana ngahe nindi yasinya ko baba bishye karamashuri bigishwa n'igihe aho umunyabutarageze amenye uko haba kwinjira mu gihe biratworohera igeze mbabwira ngo umunyabutaraho buravuka mu gitondo akayikandagura akayitera inkonje akayirya sasa yayihubuye mu gitondo akayiryirura ariko akagira gute akayi ariko nyikiriza haleluya ongera gake haleluya iyo wadusuraga mu rugo wabonaga data ho yicaye twegukaye tubona ko dusa na mama kubera inzobe yacu na mama na papa rigika ariko nubwo bimeze gutyo aya matwi mubona mbese maze kubyibuha ubu yaragiye ariko ubundi nkinanutse nibwo yagaragaraga neza urimo urabyumva naya papa naya shangaza aracyariho nayo kwa sogokuru nange iyo mbyaye umwana nirebera amatwi amatwi ni mu rugo genocide irangiye naramanutse ngi wacu gacura bwenge none nkatakata muri ayo matongo none abaturage basigaye bo kuri uwo musozi batuye aho ngaho bibaza uwo muntu uri guca muri ayo matongo birabashobera urumva nibari bazi nge navukiye Kigali najyagaho mu mavakansi none bamanuka baje kureba uwo muntu uri kunyura aho ngaho bakajya bamubera ngo yuu nakuza ukuru kadiyo n'izi kasige none ukabona ngiye barareba amatwi singamenye ibyo ari no babonye amatwi bamenya ko ari umwuzukuru wande wa Dionise ukwiriye gusa n'uwatubambiwe ariko haleluya bakagira icyo bakubonaho Diane muhuje bakabati kwihangana kwe niho uko ari kuri muri Kristo ariko haleluya urukundo rwe niho rwase Kristo ariko haleluya gusenga kwe guhuye neza noneho ubwo nta magambo tukubonamo Yesu yagiraga amagambo n'urwangano Yesu yagiraga urwangano ubugome n'inzika Yesu yagiraga inzika na Petero wamwihakanye yagize gute yaramubabariye mbarize ukwegereye ngusa nande katinye kukusubiza sankundeba gato mubaze usubize umutima wawe usa nande ibishyimbo bishiriri ntusubize usa nande umukozi atetse amata kamenekera muziko ubusa nande Musubize ndeba hano usanande bagukandagiye ku murongo kuri kwasteri ubusanande umumotari yagutwaye kugira n'inama ari abamotari badakijijwe ariko si bose harimo n'abakijijwe n'umutega ku mugoroba ujye wiyutwaza avunje cy'umutego kagira ngo arimara yagarwa akayita kudepasa kagutarasa ariko ntagari bose usa nande yanyereranye
gusa nande uturanye n'umuturanye urahura amakara atandatu mwese mbanza ari kumagaze ni kumagaze harimo abaje cyana makara muri bya bipanga imiryango ibirebana akaza kurahuri wawe kandi agacunga ikari ni nakabari ryarahura n'ijya za kurahura yitwaje kirushi kuburya yadaha neza kaye ngo murakoye umunsi kutagiye gusenga ukaje ubyimbe urumva gukubisa kanu ariko arimo aragira gute arimo arayadaha usanande Bibiliya yavuze ngo iki yavuze ngo uwo mwana arakura ndagira ngo dusenge muri uyu mugoroba twinjire mu rwego mu cyumba cyo gukura kugera aho dusana Kristo Ma Cristo va muri shiro muse na Cristo. Usanande, usanande, oya, reka nibarize abafite amamodoka, usanande umunamba yamenye amazi mu modoka, usanande. Radio yamenetse amazi, usanande. Ni imihini bajyaga banjomba, nanjye nari umunamba mwana. Uzi kwagereza umukera de kamene kama amazi uvuga ngo ni danje nena twa twabogerezaga nge natangiye koza imodoka ari twogereza mu cyo bitaga ibinamba by'amazi magari by'amazi atembo bitaga Rwanda gisi niho nahereye imodoka ari araza gukayiparikiramo umukire akaba n'umukire uzakanga kugwa ko ntaki kandi abizi kuza imodoka kugira ngo umuheke ubunahetse abakire yamara kwishyiramo gatega umugonga kandi gifite ibironka 80 usanande usanande bagutwayije cya 15 usanande Mane yashatse kureba ko wakuze usanande Sanande wagiye kudodesha umutera akakwicura umwenda usanande Bundi ujya kugura idodesheje niba udashaka gucuma Nazajyanga dodu wawe gusuzamishura ibintu Gomba kubatendeka murenga 15 abivumbura n'abarakara uravura ivumbura uragenda ukiri Suzana ntibihinduka ariko nyikiriza haleluya ongera gake haleluya birakwiriye ko dukura kugera mu rwego Imana ikureba ikakwishimira ikavuga ngo muri iki gihugu muri ubu bwoko bwanjye nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko shaka uwo ni Dawidi Imana yavugaga ke nta yindi ntwaro Dawidi yakoreshaga mbere yuko mva kuri aka ka mbere njye ku kandi Dawidi yakoreshaga intwaro yo guca bugufi oh haleluya Intwaro yo kugira gute yo guca bugufi ngo yacumuraga akamenya ko ari ibintu byamutandukanyije n'Imana ngo yahitaga yikubita imbere y'Imana akavuga ngo mbabarira kugera mu rwego Imana imunezererwa iravuga ngo mwana wanjye kubera kuntu uca bugufi nanjye nzagutuza mu mbabazi zanjye ntago zizigera zikomurukaho uzazi nazipfire mona naziguhambemo nago ndajya mu Isiraheli ariko abajyayo batubwira iyo batubwira inkuru batubwira ko ahantu harinzwe hakomeye ari kumva ya Dawidi hari wagiye hano ngatubwira ko ari ukuri mwese muracyakanuye nkanjye mutegereje kuzajyayo uretse ko njye numva kujyayo byose ari kimwe
sama teka se yibye imana yakoreye kuri buri ya butaka nanje kuri ubwo mu Rwanda haraho mfite amateka na amateka tujyana yo kureba ibyo imana yakoresheje uri ya mu galafere twa Jesus natwe rero hano mu Rwanda hari amateka y'umwuka we imana yadukoreye kuri ubu butaka nkatarwande gisinkareba baba yavuje twagangikanaga nambaye ikoti ngenda muri karina e ariko nayise vewiti mu rwego rwo kwica abazimu iyi imana iguhaye ikintu kivuye kuri yo nkurikira iyi imana iguhaye ikintu kivuye nta manyanga arimo tawe wese ukorotse imana igakoresha umuntu akaguha ikintu ugihita ukibatiza izina uri fiye usengera muri Zion Bugesera hari wambujije gutanga ubuhamya ngo sinka butanga nambaye ubusegeza nyambika kandi ni umukire basohora mu nzu yigeza ncumbika ntera afite za kodesha mbonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge ibimuriye ibibarya mu iyi shati ni korali ya Kimisagara yayinguriye kuri anniversaire y'imyaka 25 baravuga ngo watuyoboye neza Kimisagara ahitwa National bangurira ishati bayimfungira mu mpano ejo bundi uyu mukandara mwana uyu nguyu ni umukobwa wo muri Belgique ni bavuga Belgique buru Jose Chim Sister Berry Twe tugendana Isiraheli yacu turayigendana Je nikoza kuri nyabarongo aho Imana yandokoreye inkura mu maboko y'interahamwe ikoresheje kaske numva ijwi rambwiye ngo mbara kiri ha gisorori ndacyambara kiriho ibyatsi aho bari batwicaje mpita mpaguruka ndigendera ngeze kuri bariyeri bazihita zimwe ngo bite sha zibona ndi mwene wazo ntumbaze uko Imana yabigenje nditambukira aho ngaho nigorogota hanjye abagiketse mani buri ndege bageyo nanjye njya kuri Nyabarongo navuga ati Imana hano wahanyongereye iminsi yo kubaho ndagushimira iyo ngeze ku Kamonyi ngeze ku Kamonyi mita nibuka interahamwe nasanze ifite ubuhiri bwuzuye imisumari buriho n'amaraso ahetse agashoka mu mugongo nako kuzuye amaraso imbonye iramenya irambwira ngo sha nturi umwuzukuru kwa Diyonizi ndikiriza irambaza ngo ugiye he nimwe ati ngiye iwacu mu gacurabwenge mbona atangiye kuvuga n'ijwi rituje ngo urajyese ko twabishe bashize urasanga yoni nta kindi icyo gihe twakoraga kwabaga ari uguhigima gusa irambwira ngo nabanye na so iso yangiriye neza yarihiye abana banjye amashuri n'umwana meruka gushyingira niwe wamfashije kumushyingira rero ni hano hepfo nibakwica barakwica nabi ko nibakubona barakumenya kuri umwuzukuru kwa Diyonizi barakwica nabi reka nkwice nkwice vuba vuba nkwice utababaye kuko nabanye na so abo narizomuwe ariko Imana yari ibizi ko uyu munsi nzaba ndi muri shira ndi kuvuga Kristo iyo ngeze ku Kamonyi mbona ari ku nyanja itukura ngo naho barahaca ariko ubwo si ku nyanja itukura mbarize ukwegere ngo weho nta Isiraheli yawe ufute cya gihe umugabo ya wawe yaguteye akagaruka ubwo si Isiraheli ariko haleluya kubyara byanze ubari tekereka ngo barebe ko wabyara bigera kuri gatatu bikagaruka kuri kabiri uhamagara Yesu ugahamaga mama mwe mwitonde mwebwe mugenzi
genda na Gorogota. Turi ko mundeba. Nyikiriza haleluya. Ongera gake haleluya. Ongera gake haleluya. Yongeze nyabugogo. Ko gasima kanje niho nkiri niho nababariwe nababariye niho nakirijwe. N'ubu niho ngihigira tagasima kanje niko gose. Areba bitwa bagashitsi bakibindi. Ba uyeho baracyari mwana abana twabanaga gogosi barahari nabareba mparitse veuti yangere ubwo ni akarina eh eh ati mwana pasteur gonga ho mwana kwa ma big up ngende yabaha jobu ndi nagiye kurya dobandi dobandi muraza nagiye kuryayo yavuga ati niba abantu bamanuka bakajya kureba aho Yesu yatuburiye amafi bagatega indege bakajya ku musozi Yesu yatuburiye amafi nanjye rakajya dobandi njya handi nariraga kawu narajye njya dobandi bambona tudora mu pasteur bidigaza eh bana abantu bafunga kwabo ndavuga ati najyana narahajya gavana ezo pastor wawe siga mbabwiye Yesu karina kenda bizi ko hari abakiriyo bagize gute bababaye ubarundi mwana nakireje ubundi mu byumweru bitatu bishize bitatu yakoraga mu rugo akazi kubuye dari kuvoma amazi nza kumenya makuru ye nyuma ntago yajyaga yiga kwa gatatu yasibaga akajya mu biraka kugira ngo ashakishe minerivare y'ishuri ashakishe igitunga barumunabe maze kumenya makuru namwe ati ngwino wicara abuwa mbere yaratsinze abura amafaranga yo kujya muri sogondera komeza nine yifitiye amanota namubwira ati ngwino ujye mu bandi icyo nzarya uzajya iki icyo nzambara uzambara icyo ubu reka abantu bakubonemo kiguhuza na Kristo ahusa na Kristo Mani mbwira Dawidi ngo nzagutuza mu mbabazi zanjye kubwo guca jambo rya kabiri twabonye hanyuma y'umwana ngo nugukura nabihuje arivuzeho tugomba gukura kugera mu rwego tudasigazwa n'ibihe bihe bihinduye abantu bihe binanije abantu kandi iri mu gihe usabwa gusa nacyo reka subiramo iri jambo nitonde iyo uri mu gihe usabwa gusa nacyo iyo udahindutse nkacyo kirakuvuna nibavuga ngo ntiwize ujye wemera kutize kukabize bari iyo bari nushaka kubirwanya uzakivuga gicurama icyongereza uzitwara nk'abasirimu kandi utari umusirimu emera igihe urimo gake gake uzinjira mu kindi nikiriza amen uzinjira mu kindi gihe nk'umufite ihungabana rimwe ryananiye ikawa yarananiye kandi umva ngo ikawa ari y'abasirimu impamvu zihungaba nanjye sinywa ntuzajya no kuyingurira ndayinywa nkameneka nkumva isereri iraje nkumva biracanze nzakomeza ninywere mu kari byose kimwe emeruse wikwigira umusirimu ngo ujya kunywa
ikawa hari ya ruguru kandi biziki guteresere utazamanuka na sanseri kagera hasi wicaye yakwifungura akabona wicaye uri muraruka muri sanseri yabandi kuberika wigize umusirimu emera ufata ibyo ushoboye kugera mu rwego uzasa n'iby'abasirimu nibyo ungabana murarize ibintu byose biteri hungabane imana yangiriye neza tugura inyama z'inkoko tugura dendo tugura izihene tugura n'izinka tubiriye biraducanga nagira ngo nugutebya n'ukuri mugasitata niwe byabereye kanyunyoma hano hari amantu bacuruza amazi ya jibu twabagaga inkoko uyu munsi ejo tukabaga ihene ejo kabaga dendo turarya turabivanga ngiye kwa muganga itandwara kwishima nkishima ngiye kwa muganga muganga ngafata amaraso yambajije ikibazo kimwe ngo kurya inyama nyinshi ugomba kuzireka mitamusubiza ngo muga nibwo nkizibone anyigisha uko bazirya gakega ibintu byose ni danje muvuga ngo ni danje emera gusa n'igihe ugize gute urimo basore bakobwa mutinda mutegura ubukwe ho mwagatinze mutegura iby'umushinga wo kuntu muzabana ubuzima bwose ugasanga urajya mu butayu gusengera vewe itabyiri kuko wazibonye kwa pacifique utazi naho vero moteri zava na kuki moto kizatwara amajyambere gasya gusengera dekorasiyo ya miliyoni eshatu utazi niba no mu rusengero bakuzi bazahagutiza ngo ukorere musa kaza gusengera ya kanzu bakorera ivaririya utazi niyavuye kuri sigisi imwe bakodesha veni niba uzayibona murabicurika nyurwa n'iby'imana izakora itarabiko ukimara kwerekanwa ubukwe bwawe burangira ujya munsi niba nta mirimo uri kwibutsa imana ntabwo utangira kwibutsa ari uko werekana njye nicaranye na madamu mu bukwe ariko haleluya turabanza turanyurwa umukristo wakuze ara nyurwa ndasanga birembwira ngo kubaha uwiteka iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe havamo inyungu nyinshi cyane kristo udakuze ntago anyurwa kandi si ukunyuzwe n'ubuzima urimo ahubwo ni ukubwiyakiramo twabwe twamaze imyaka myinshi imana idutabaye ejo bundi 2020 imyaka igeze ku icumi tudasura tudasurwa nabwiye ko nigeze ntunga telefoni yamarwagamo umuriro no gucana gatoroshi no kumva radio gusa nta muntu pipa nta nuwo pipa ugashyiramo ijana kazabura uri hamagaze najyaga mva ku kiganiro kwa basabe biriya biganiro mwabonye narangiza kubikora na smartphone nagiraga ngo nirebe narangiza nkatira telefoni ngo nirebe amaze kugishyiraho nagera mu rugo nkabwira madamu ngo bashyizeho ikiganiro ku isimbi watari buze kukireba umuntu wanyoherereje amafaranga bwa mbere yarampamagaye kuri gatoroshi nari mfite ku gatelefoni nari mfite mpita mbona telefoni ibanzwa n'umusaraba nimero na gatatu mpita mbona ari abazima ati kwa jina la Yesu pep abadayimoni bashya na 0 7 8 ntiyajyaga impamagara none ni umusaraba gatatu nyoberwa iyo ariyo nari nyijugunye se mubashye ejo bundi 2020 narimwe
muri covid 2021 mbanda mwitabye ariko nitabira hano. Hello, ese ko nakubuze kuri WhatsApp? Eh, na WhatsApp ufite? Eh, naze ko nakweje amafaranga urabona gute? Eh, hello, ngwiki? Eh, mitanyiyegereza none, mitanyiyegereza. Hello. Ufite wandika nkubwira imibare ugenda bakaguha amayero 200 nkore amaki amayero 200 nahise mfata gato nandika hasi sigara ncunga iyo mibare ngo hatagira umuntu kandagira mu cyangwa urushishira ugacamo rukagira imibare usibe sinari nzi ko nakongera guhamagara iyo nimero ngo bikunde nahuye niki umudiyakoni wanje nayoboraga katabaro ne wamerekeje tujya kuyazana yitwa Enoki nge ntanga ubuhamya bufite gihamya sinzigera mbeshya kuko iby'Imana yankoreye ubwabyo sinabivuga ngo mbirange amerekeza tujya kuyazana amayero 200 foto z'indangamuntu turaguha amayero cy'amanyarwanda yambwiye amayero tugiye kuyavungisha ibintu byose biza ari ibigeragezo bambi 200 by'izabibiri nayo kuyabika abikije abona ko nahuye n'ikibazo yatse imodoka aramerekeza ngeza mu rugo nashyiraga hano nkabona barayabona nashyira hano nkabona barayabona ibihumbi 200 naho Imana yatangiye kugira gute gukora birasaba kunyurwa Imana yagize neza koma Mani mama faranga nje na madamu tabona utafite ukagira ngo amafaranga ntahari Imana yakoresha abantu bakaguha amafaranga Imana yakoresheje abantu bama amafaranga Neno ikibazo baduha amafaranga tutazi icyo ari hari igihuba mama ibimvuze harimo abatumva ibyari byo ariko ushobora kubona amafaranga ukararukanuye musinzire nyamara kibiri cyawe wagonaga kanihindukiza ariko hari umuntu uhari amafaranga ushobora kubona ukamara icyumweru wararwaye umuvuduko w'amaraso kwari dufite intebe wicaraho zikaguha umunyenga utaricara wakwicara ati myo zikahita zijya hano bigasaba ko wihengeka mbese wakubeshya wanyeganyega ati myo zika twahise tugura intebe gihita tugura televiziyo ingana nk'iya frate gihita tugura firigo kandi turi mu nzu y'icyumba na sala neno dusigara n'ikigeragezo cyo guca muri sarujya mu cyombo nabyo bihinduka iki ikigeragezo ntago mwabyumva hari muri cyage cya sound proof na parafu murabyibutse bafunga isenge murabyibutse byese binahurirana nuko tujya muri guma aba Kristo urumva ko babaga batakigize gute batagihari ngo barakora neno twabona amafaranga nge na madamu tukaza kwishyira parafo mu rusengero cyo byara bano kuri ADEPR mukove muzajye murebe parafirimo nge wayo naba Kristo bace basigaranye nanyu miliyoni 307 zigeramo mu diakoni mwahamagara madamu wanje aramubaza ati uri muzima mu Kristo muri muzima mugira ikibanza oya mugira inzu se oya aya mafaranga umugabo ari kuzana hano urabizi kayazana Imana ibaye aduhaye tukaza kubakira Imana none se muzakomeza
munzi chumba na sasa korera imana ugifite aramubwira ngo uru rusengero namara kurwuzuza ntazana ruyobora muri ADPR bari muri abapasteri bazahita bamwimurage gukorera hanze umunsi rwuzuriyeho turutaha niwo munsi hubwo habereye amavugura muri ADPR akazi karahagarara bahereye kubatarize cyu nange sinize rero cyu umuvuga ngo pyu ntacyaha bakoze ntacyaha bagize gute bagabanyije abakozi bahera kubatarize nange bigira gute kandi atabanza niyo nize yonyine niyo sine yarangije neruka mu ishuri imbere ya jenoside abibuka neza bari muri iki gihugu jenoside yabaye turi mu gihembwe cya kabiri ndabeshye sinasubiyeyo nahise nifatira imihanda nakosa bakoze ariko Imana ishobora byose Imana izirikana oya aka kantu ntago mukumvishe fatira umuntu umwe mu kiganza nkubwire ijambo mumbwira ntacyo bitwaye ariko namurebede ubundi uwo mwicanyura namuzi mumbwire ngo humura Imana igira agenda oya ntago byumvishe munyeganyeza umubwire ngo humura Imana igira agenda tera haleluya Mani gira agenda Nijuri bitabo bitatu bibayo igira agenda eshatu Hala agenda ya mbere yabakora ibyaha Agenda ya kabiri ni agenda igitabo cyandikwa amabana b'ubugingo iyo kijijwe ukava mu byo ka Yesu Kristo umwana w'umukiza nk'umwana nk'umwami n'umukiza ukurwa muri cya gitabo cy'ambere ukinjizwa mu gitabo cya kabiri ariko haleluya ugahabwa izina ricyo kitwa umwana w'Imana ufite igitabo kirangama imerere mu ijuru igitabo cya gatatu agenda ya gatatu y'Imana ni agenda yandikwamo imirimo yabera somya birambwira ngo hahirwa abapfo bapfira mu mwami umwuka nati imirimo yabo igenda igize gute ibaherekeze tukiri no igitabo kijya kibumburwa kimirimo cy'abana bakuze mu bintu bimwe biranga umwana wakuze arakora mwana arakora aho niho Imana yatangiye gukorera munsi cyangiye ndekeraga gutyo nibwo buhamya narabubahaye mugabo umwe arahamagara ambaza ngo ugira konti muri beka ndikiriza aravuga ngo yinyoherereze yavuga ati ubundi hari ikiriho ngaranye sikoroka niba ari n'umujura ndayimuha ngiye kubona mbona mesaje ya miliyoni zirindwi muri telefone ati cyo hari aka mesaje ubona ukajya usubiramo amazeru kandi ari ku manywa amazeru ukongera ukayabara nambwira ngo dusange mu mujyi mbasanga mu mujyi nambwirangira me turi bari abagabo babiri bari kumwe n'umudamu ukiri muto mu Jeanne Marie barambwira ngo turagukunda ntabwo tuzi ariko turagukunda ubuhamya bwawe bwaradukomeje igihe twari duciye bugufi tunaniwe igihe twatakaje ibyiringiro twongeye gusubizwamo ibyiringiro igihe twari twakomeretse twamenye ko ibikomere bidakira hari ibikira n'ibita wakwirukanishije ku kazi narabibabwiye iyo ubonye akazi icyo gikomere kirakira wabuze umwana iyo yabyaye icyo gikomere cyo kutagira umwana kirakira wakwikiye ubukwe iyo ubonye undi musheri icyo gikomere kiribagirana ariko icyo gikomere cya jenoside n'uruhererekane ntabwo gikira umwuka yari araza akakwigisha kubana nacyo kubamenya Imana
ubumbyaye kane nta uraza kununu waje kumpemba ntago yaje ari data singirone umwana wanje wifura aramuzi pramedi wa mukobwa twicaye muri salo jo bundi arambaza ngo ariko dadi weho dadi wawe abaye ndavuga ati karabaye nino ndamusubiza nte direct weko tukubona papa we papa wawe abaye subwo ndamusubiza ngo namubwira ko yapfuye sareta nishaka kubisigiriza ngo bati yarapfuye arambaza ngo yapfuye ate yishwe niki n'agisida niki birasaba ko ngira gute musobanurira kandi uwo n'umwe hari abandi batatu ngomba gusobanurira nabo bategereje kuzanjomba muvuge ngo ni hatari ariko kubamenya imana umwuka wera araza agatsikamira ibyo bikomere ntambwira ngo watwigishije kubabarira tubabarira batwiciye ubu imitima yacu turi abagenzi twarabohotse anigisha ijambo ryitwa imbabazi no gusaba imbabazi inyungu kubatanga imbabazi nimwe bifitiye agaciro mutima wawe urakira nanone hari ingaruka zo guhabwa imbabazi utagizemo uruhare iteka ryose uhora wumva ko utababariwe ariko njye nakize nakomeje urugendo twamenye ko ADEPR yagabanyije abakozi nawe wagendeyemo ntidushaka kuzabona abana bacu bicwa n'inzara basaye iyo byemeye abana babona umuryango iyo mafaranga ubonye genda ugura imodoka zajya ikora tagisi turabizi ufite perime udutungira abana bandi baranyubakira mani ikora imirimo ikora eshanu baranyubakira mani ishimwe mani irazirikana yafashe ajenda yayo ayo mafaranga miliyoni 3,700,000 bayandikaga nk'ideni ariko narigishaga nafatwa nkahita mbwira komite y'iterambere mu vivureho turuwasa yose bayamaze bayavivura azagashima imana ati haleluya ati imana mpaye igitege mukuru abadesa kuyandi umutware yababahaye tutabivuga tugakomera imana amashyi yose barayavivuye turigendera umwana rumizi ihererekanya bubasha n'uwari unsimbuye akazi gahagaze murabyumva hari hasigayemo miliyoni 1,100,000 nahagaze imbere y'abakristo nabwo ati nta deni mumfitiye nubakiraga imana na madamu wanjye nayo turayavivuje kandi bari kuzanyishyura ntabwo itorero ryambura bari kunyishyura rwose imana ikuramo urupangu ikintu cy'ikige yakoze muri ajenda umukristo wakuze ijambo rya kabiri hanyuma yo kuba umwana arakura agakora kandi Imana irabizirikana babwira inkuru nziza se muvuge ngo kagira inkuru dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe ajya mu ijuru ejo bundi ngiye kumva numva umushumba wanjye w'ururembo rw'umujyi wa Kigali arampamagaye ngo Pastor Theogene nditaba numva nyine mba ndi ku gahigo ndi no gutarasa ariko sininamenye uwo ari we mpita mwatara abo ndi kurangizanya nabo ndaje nkuvugishe bose naho ari umushumba wanjye w'ururembo ati nanjye ndi umushumba w'ururembo rw'umujyi wa Kigali ngite halo yenda ahita mbavugisha nyakubaha mushubeze hari telefoni wumva nyine ukahita uca maze kurangizanya nabo nari ndi kumwe nabo nyine kuri ako gasima ndamuhamagara arambwira ngo ngufitiye ubutumwa uze kuza uburebe mugezeho ku rurembo rwacu rw'umujyi wa Kigali arambwira ngo itorero ryagutekerejeho ngo garuke mu murimo w'Imana uhabwe inshingano ubu naragarutse mbarizwa muri paruwasi ya Muhima itorero rya Kamuhoza ya Kimisagara niho banyereje gukorera umurimo w'Imana haba nabarizwa mu ishami ryo kurwanya ibiyobyabwenge ahantu hose ari igiterane cyo guhiga abacoma bagenzi banjye torita rivuga ngo simbukirayo ujye kureba bariya bagenzi bawe ubabwire kuntu Yesu yaguhaye agakiza
ubwo abayobozi banje bakuru bitoro rya DPL nimwavuga ngo Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha toro ryanje ndarikunda ryirengagije ko ndi mayibobo rikanyimika nkaba umudiyakoni rikirengageza ko ndi mayibobo rikanyibika nkaba mwarimu rikirengageza ko nari mayibobo rikanyimika nkaba na pastor ntavuze ngo Imana ibahe umugisha koko kandi ndi sakintu umwana nge banyimitse ndi sakintu nasengewe kuba pastor nejejwe ku mufuka no ku miryango ahantu hose yabyibirori nari nzi ko ntaza hari mu pastor twa David ubari gukorera CGM ne wankoreye umunsi mukuru yampaye ibihumbi 400 arambira ngo ibi amafaranga nayi biryo sagaburira abantu bose mati ko nta modoka rifite yo kugendamo amacate ex ngo David Imani muhumugisha ntago mumuze bika Imani mwihera umugisha hari ibintu Yesu akora kugira ngo akomure none uwo munsi basengera ku pastor ese numira n'indara zanjye kwabanye nazo nzisakira imodoka bati muze mu munsi mukuru wanjye mwana bagiye kunsengera ndi kubakira abantu baje mu munsi mukuru rero nkabo nabo baratuje barakonje mbese ko mbona nta murari bafite rero ariko wabakira mu mvugo zacu tu ndavuga ati yes mwana bajama bahita baselebura ati pasiteri wa ati Imana iduhaye umupasiteri ma mtoya ati kandi ku buryo nimwe mugerayo mbere Imana ati niyo mpamvu twemera Imana ikiriwe nazikiranda mbese birakwiriye ko nabo Imana niguhari nye ntukabarye baba ndi mwaruhanye uje ubaraburu bahe pase mu izina rya Yesu mvugira ngo amen hanyuma yo gukizwa ukaba umwana w'Imana ugakura icya gatatu ugomba gushaka imbaraga z'umutima imbaraga z'iki z'umutima imbaraga z'umutima zimbaraga z'umutima nazindi ni imbaraga z'umwuka we sindi buzivugaho ariko munyemere mvuga nko kutuntu nka tubiri uyu mwuka wera dukorera jambo rya mbere iyo wakijijwe ugakura Imana ikaguha imbaraga z'umutima uyu izimbaraga zikomora ibikomere byo mwiba babyumvisha Imana ibahe umugisha zigera ahandi umugabo atagera zigera ahandi imiryango nterankunga itagera ariko haleluya zigera ahandi umushumba atagera zigera ahandi amafaranga utunze atagera izi mbaraga z'umutima ziragenda zikagera ahandi abana wabyaye batagera izi mbaraga z'umutima ziragenda zikajya muri bya bikomere tukajya tubona umuntu aseka kandi yarashize kubera imbaraga imbaraga z'umutima zitwomora ibikomere byo mu ibanga tukavuga ubutumwa tuteskurutse nge nakasuye umwe navuze ubutumwa guhera 2007 nibwo natangiye kuvuga ubutumwa baduha iminota itatu iminota tukazinduka kicara ku ntebe y'imbere iwacu hari rero abahari abavuga butumwa kicara ku ntebe y'imbere bikaza kugera saa 11 ugeze ku ntebe ya nyuma ya kane ariko ndinda ubuhamya nta kindi kibigushoboza ni imbaraga z'umutima wahagarara hano ukabwiriza Imana igira neza kandi wowe ukimeze nabi ni imbaraga z'umutima kavuga Imana yambika wewe wambaye ubusa ni imbaraga z'umutima darasanze Imana ibampereza imbaraga kavuga Imana igabura yambika
kandi mwarari inkondo z'ibijumba madamu wanjye ajya kuguri ibijumba by'inkondo ari mama pastel dusengewe turaba pastel mama pastel dutuye mu gipangu kirimo imiryango itatire kandi biriya bipangu yutatetse barabimenye abana baba muri ziranzu zireba ni yutatetse bagira gute niyo umwana yagiye kumena imyanda mu mufuka akayimena nabi kameneka ku ruhande baza bagutuka nyine bareba ibishishwa akavata ibi nibyo kwa Suzana hasa mwana we yajyamye neza mu mufuka ntago ba bahita bamena nyine nibyo kwanjye kuno bahishimana namenyanye n'umutware w'uriya mushumba nkizahaye ariko nubwo atari hano yantangira ubuhamya sinigeze nitwara nabi ngo mwese korora cyo bita kurinda ubuhamya nta kindi cyabigushoboye imbaraga ziki z'umutima abenshi bajya bibaza iriya jambo rivuga ngo inzahara aho ryavuye nda kwita mu pastor inzahuke ni igiterane nateguye cyabaga gatatu mu mwaka cyatangiye 2010 nahuzagamo abavuga butumwa n'abahanzi kuri ADPR Kiruhura tugatanga ubuhamya k'Imana izahura none uzi gutegura ibyo cyabaga gatatu mu mwaka uzi gutegura ibyo biterane byuka Imana izahura wewe ukizahaye nari nkiri umusore unkirara mu havuga ati Imana kandi nakabura kandi ndibuze kuganjika mu rusengero abandi batashye ndabasengeye ngo mube abana b'Imana bakuze ariko bagwije imbaraga ziki z'umutima simbaraga icya kabiri zikora ziraduhisha sinzi niba aka kantu muri bukumve nk'uko ashaka kuvuga ziraduye ubu abenshi hano izi mbaraga zidahari ngo zigukarume mwatoragura amashashi ntabwo babyumvishe reka subiramo izi mbaraga zidahari ngo zidufate zigira gute twakwiruka injira mu cyumba cy'umutima wawe winjiyeyo reba ibibazo wikoreye yitukeye bukundebera ukwegereye urabona hari icyo yakutamurebye se urabona hari icyo yabigufashamo samwe nzamurira ikiganza yesu ajya kugenda yararebye aravuga ngo ntago nabasigira umugabo aho ni ku badamu nta nubwo nabasigira n'abatware ku bagore abana nta nuko nabasigira ababyeyi aho ni ku bana ahubwo aravuga ngo mbasigiye umufasha w'umwuka we kuko yari amaze kubona neza ko uyu mufasha ari we ujya ugoboka akaduhisha mu gihe gikomeye ndeba abana b'abakobwa hano niba ari n'abamama bari bari kurya danse mwababonye banyujijemo amaso amwe baracyazaha ariko urebye danse bari bari kurya ahambara ukamureba ariko reba umunezero afite twese tubona ari gutuma reka duhagaze hano ariko barumva twakwigumira hano tutata kubera ko ibibazo bikoreye uri kubyumva neza ni danje ariko umwuka araduhisha hano ibaho umugisha mani ibaho iki hari igihe usohoke cyari gihagaze hano ku ruhande sinzi aho cyicaye niba kirya danse n'ukuntu cyariraga reba cyacomye ukuntu cyaba kimwe kubera umwuka kubera iki
Mbese munyemere nkoresha imvugo kugira ngo byumvikane ndakoresha ihera. Ukirebyo wagira ngo ni kizanga ariko cya Kristo. Hallelujah. Ya kirebe kidakijije kigufatiyeho kacyo. Ntiwayisiga fone. Oya ntiwayisiga. Ariko umwuka shasha. Uwo babana nashaka be nta bisimbo yazanye cyangwa capa turi kubyuma neza ntago mwakibonye kuko ntazi kuririmba nkunda abaririmbyi mba mbiteye aba turiya tu yakuye uriya ariko umumaro wa kabiri w'izi mbaraga ugira gute uraduhi ndabasenge imana ibampera imbaraga zibahishe mana ibampera imbaraga zigira gute ziraduhisha cyangwa nkorera ku midugudu amatorero akomeye ndi umuyobozi kuyobora abantu bize baje bariye wewe utari uzigusigaza abakozi weho warakuyeho akibyandi kuva muri muntu urabyumva uzigutegura inama yo kwitanga ntacyo ufite uri buze kwitanga kandi umwanditsi akahita heba wahereza urupapuro mbere ugira icyo wandika ako mubyumvise we reka turekera umwe akazana igitekerezo ati reka twiyandike ubwitange urwo barwandika vuba ubwitange bwo kugura kizimyamwoto akahita aruhereza pasiteri ngo aruhereho sinandikeho icyatanu barahita bandika icyatanu bose nandikeho gitanu sinandikeho gitanu se ntazayabona nabwo nkambura kandi ibyo ukaba ugomba kubitekereza mu masogonda cumi n'atanu n'igice ku buryo batabona kuri kubitekerezaho umwuka wera araduhi nzibagirwa umunsi byabaye papuro bakiruza na mita nkubita hagasini niho hari icyo Yesu yari yakoze mita nerakura no mukabita nyazigura Imana iguha akantu ushobora kumbaza ngo ADEPR ntiyaguhembaga narahembwaga twanahembwaga neza amafaranga menshi ariko nari naratse avansi siri salari nk'umuntu w'umugabo ngura ikibanza se murumva ntari mfite imibare myiza y'abagabo icyo kibanza nguze nacyo bari bataraca imidugudu baciye umuhanda unyuramo hagati ntabwo nta cyaha bakoze byari bikorwa rusange kwa singe njenyine ba ADEPR ya memba banki kayitikura hayabo bakahita bampemba 65 muri Kigali fata 65 wishyuremo inzu ya Senkani leta asigara 15 ubibarira ukwezi kose imibare itagizamo ibiheka hari igihe imibare izamo iki ibiheka ukabara ntibivemo ndabona ari danje muvuge ngo rekeraho ntabwo imibare yaziyemo iki ibihekane ariko umwuka wera araduhisha no mu murimo w'imana umwuka wera agira gute araduhisha iyo ari yo yaguhamagaye iraguhisha kandi Imana yabanye nanjye myaka 8 ndi umuyobozi aho nageraga batabatiza wenda babatiza bake babatizaga benshi
Amen. Nyikiriza amen. Jambo rya kane twabonye iryo sorejeho ni ubutayu. Iki? Yemwe bantu bari mu butayu mwe. Ntago ndi buritindeho. Ariko mu butayu Imana irazi kabana natwe. Ko z'Imana turamwakira. Yanjye cyane mu butayu Imana irazi kabana natwe ariko haleluya kandi mu butayu ni Imana iduhera imbaraga mu butayu ni Imana itwigishiriza mu butayu ni Imana yiheshereza icyubahiro yaba kuri weho yaba n'abandi bagukikije ku mpande bagahagarara bahamya ngo Imana yabanye namwe tuyifitiye ubwo kiriza amen nta kindi Imana ibyemerera kugira ngo ubashe guca muri ubu butayu rero nuko uba warakuze nuko warahawe izi mbaraga ziguhishira mu butayu iyo zidahari urandavura amen nyikiriza amen mu butayu tuhakura cyo twise igitsika mutima yageze mu bikomeye iri Kanani wibuke abanye nawe mu butayu ukavuga ati madamu wanjye humura iyatwishyuriye inzu cyagihe n'uyu munsi irayishyura bitewe n'ibyo yakoreye hehe mu butayu tuhabonera imbaraga kandi tugakomezanya mu rugendo mutumye nibuka Kaleba ageze imbere ya Yosuwa yaravuze ngo cyagihe zambaraga nari mfite turi mu butayu abandi bari kuhava nyemerera mbanze nzi kwibutse Imana ivugana nanjye mu butayu yaka ryose mu rwanda rw'imyaka 10 njye n'umugore wanjye turi abakene twakomezwaga n'ibyo Imana yabaga yakoze buke gutambutse kasubiramo muri urwo rugendo rw'imibabaro rw'imyaka 10 twakomezwanyaga n'ibyo Imana yabaga yakoze mu minsi mike itambutse kwaba twaburaye tukavanga ari kuribuka ejo bundi ujya kubwiriza bikagenda gutya tiyo ati ndabyibutse ati humurashere ejo tuzarya tutazaho bizava narababwiye Imana ijya kuduha ibiryo ngibiki umu pasteur uvuze ibiryo ndabivuze Imana ijya kuduha iki kwari twarariye biscuit kubiceri 200 twari twasaguye nabwo tuvuye mu bitaro muhima tumaze icyumweru turwaje umwana wa kabiri buri cyo mujye muri ranjya kuri botika kwikopesha duturanye botika ibizi neza ucuruzamo ko dufite umwana mu bitaro abizi neza mu gipangu kimwe ndamubwira ati mbabarira unkope icyura kibirayi n'icyura cy'umuceri njye muri re madamu kwa muganga ahita aseka ngo paste nta biryo by'ideni bihari iyo uri muroko rero bakongera aha muroko nta deni uri mu butayu ndi gutembera umuntu yugenda udafite yujya ababyita gutarasa ndimo ntarasa muri karitsi umugabo mbonye ngo pastor wabagahe ndi
Yo ati baguye fanta mita batubaye imende nywera mu rugo ndi kwihuta none ukugira ngo nyije muri le madame kwa muganga fata fanta nyishira muri envelope nyishira madame kwa muganga kumuhima Jeze nde mupfundira bati shiri kutaye nywe ndavuga ati ntago nari kugucura arayinywa nange mbamagaze muri corridor ariko nkarunguruka abona giye kuyimara ati nayimara Ongera nkirebeshwa nk'umuntu wagemuye nyine ongera nkarunguruka nkabanagiye kuyima niba yaramvumbuye ngiye kuva n'ubaramwe ngo shari ngo ngira nkubwire ndagenda mugeze imbere agasigayo marakama kageze nka hano nese ngakubita au nana turamucura nawe kuri serumu we ntayo yari ari guha serumu ne yari mayikubita wenyine bara dusezerera mburayo nishuri bitaro kandi mfite mituwere ya yandi babari 10 mburayo nishuri bitaro turaramo kandi yo abarwayi babaye menshi benshi bagusezereye utanga igitanda cy'abandi turara twice ndi pasteur Buracha ikoresha umuntu arambaze ngo eh guracyari mu bitaro ndikiriza ama amafaranga nishyura ibitaro hasaguka ibiceri 200 madama itahe ku mwana yarafite ninde y'amezi 8 ahe ku mwana ninde y'amezi 8 afata kabido mu ntoki nanjye mitameke bag protomanje nibase pasteri imbere mama pasteri nyuma ya turamanuka kumuhima turakata nyabugogo gare ngeze ku kiraro cyo mu gasi cyata ndaturika ndarira ndavuga ngo uri komana umurimo wawe nuko nguko kandi mutagira ngo nari nkora busa nari mfite permis ndi umushoferi tangiye gutwara imodoka ari 97 ndi umushoferi nzimodoka ndabizi ko nzima mushumba ndabizi ko nzimodoka tangiye gutwara imodoka ari 97 ariko Imana iragukaranga mu butayu na viyo y'icyapa banyandikira 25 2012 mbura 25 ijya rotari biba 35 Perimi mara kumuhima imyaka 8 narabuze 35 byo kwishyura ngezeho nibagirwa ko nzi no gutwara imodoka nasaba n'abakristo banje umunyenga bakawunyima tirita kwica pastor nta urambona ngezeho no gusaba imyenga ndakivoreza nkuraho ndabireke ejo bundi 2020 Imana itangiye kungira neza nibwo nibutse ko mfite perimi ese ndagenda mbabwire ko imaze hano imyaka 8 Ndagenda hari akumuhima muri feruje hagenegera umupolisi namwatirero ufite perimi yanjye hano kumuhima kontrevasion narabuza amafaranga uzaba pastor tuvugisha kuri urabizi tasina namubwira ko nataye kontrevasion namwati ni narabuza amafaranga yo kwishyura ariko nayabonye bigenze gute arandenga imyaka ingahe ngo 8 ufite indangamuntu sati muhindanga muntu ayishize muri ka kamashini baba afite ahita abona nimero zayo ngo eh ngo ndabona yifite koko ahita nyandikira nimero zayo arambira ngo jya kumuhima kuri reception ubabwire ko ataye contravention baragufasha ngeze kumuhima ndabibabwira arambira ngo nandikire commissaire wa police traffic police ko nataye contravention baransubiza bankorera contravention ndishyura bamayayi ndi yanjye babitse imyaka 8 nge ntanga ubuhamya bufite gihamya mu butayu nta ubugufasha bisabwa kubana mu n'Imana yemeye kubwinjira n'abandi koresha bagahuhaho tugeze mu rugo turyamye kwageze mu rugo madame itajya kugura biswi siraza senkane bamuhenya afate byira zinombera mu gakombe kamwe
zindebyira zinombera mu kandi gakombe araterura ahereza utwana tubiri ako kavuye kwa muganga na wa undi mukone nagiye kumucumbikisha namucumbukuye ako sene namucumbukuye naho namugaruye barira mu gakombe kamwe nanjye afata kaga kandi gakombe ka kabiri kumaze yavomye kuri robine nanjye arama ndarya ngiye kumucurana mu kakatancuze kuri fanta ndamuha turasangira kandi ibyo byose turi muri cya gipangu kirimo babaturanye twinjiye bose bifashe gutyo ntanuje kureba niba ducyuye umwana muzima cyangwa yaraguye mu bitaro turaryama mu gitondo kubyuka birananira undi se nari kubyuka njya he nko mu masata tunumva umugabo arampamagaye ngo paste uri mu rugo ndikiriza rangije arambwira ngo naringiye ku kazi ariko hari ibintu Imana itegetse ngo nkuzanire nyamvuga bagiye baza tugihumeka kuko katarashiramo ariko nta kibazo igihe baziye cyose mushumba twakwakire igihe baziye cyose Imana yibohereje bica bazimu ndagusenge Imana igira umuntu ikohereza subwo nanje mwantunze ibiganza mukabanga Imana igira umuntu inyoherezaho Imana igira ihunyoherezaho kuri uyu mugoro. Amen. Navuye mu nzu urumva n'inzara n'iki kazuba kankubise mitampuma urumva nagendaga muri pozisiyo nungu twaduturanye n'umuhanda neza bamutungutse inyuma nabati naje pasite wahageze ahita afungura muri buti inyuma mpita mbonamo ibirayi nk'ibiro 50 mbonamo ibishyimbo nk'ibiro 30 mbona magafuka k'umuceri ndebye ku ruhande mpita mbona makabido k'ubuto bw'igihwagari mitangira imbaraga zihita hari ibintu ubona ukayitukira mbaraga zihita narabyiteruje ntawabinteruje kandi naje nta mbaraga naho Imana yatangiye gukora nyuma y'iminsi nk'itatu ibiryo biraho ngaho numva muri ADPR barampamagaye alo nditaba ngo hano ni mu buyobozi bukuru bwa ADPR mtubati yego ndabumva ati ko dushaka kugusura mu rugo subwo uravuga ngo hoya abo bantu bakubwiye ngo barashaka kugusura wahakana narikirije ariko umutima itangira ni ibihe byaha nakoze batantumyeho ururembo batantumyeho uw'akarere icyo gihe twagiraga umushumba w'akarere batantumyeho umushumba wa paruwasi bakaba bimanukiye basanze mu rugo na madamu ni ikihe cyaha ndiyinira ndisuzuma mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite reka nsubiremo mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bakagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite kuko uri hehe uri mu butayu mose bari bampaye wo kuzaho madamu arabatekera kuratekera abantu baje kunsekura ati reka duteke Imana yaduhaye ibiryo izi ko bazadusura mpagarara ku muhanda bambwiye ko bahageze bafite ibijipe rero bigenda ukuntu gake gake mbona barimo barabiparika bafite mnemo na mavigo nayo ari gupe rero ndugurutse muri cyeseneri za vigo mbona harimo imiceri harimo amasukari harimo ubuto harimo amasabune harimo inyange bipakiye mu mutima morali yitiza ndavuga ati dushaka kibe ntago mubisubizayo tu ye bana mbona bavuyemo abo bayobozi bacu barabiteruye babishyira mu nzu basanga twanatetse atoma amapasiteri yarahamagawe yarandandutekeye naho si twe twenyine twasuwe hari n'abandi basuwe ariko kubera ihungabana numva nisaka ibyaha nafite mushumba mu butayu twatura ibyo tutakoze bararya bundi bavuga ijambo baravuga ngo turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero babanje no kumanga amafaranga yo kugura gaz bananyereka naho nsinya mita nsinya subwo baguha kamvirope bakakwereka sinya ugatindara yo kugura gaz yo kugura iki
Yamuyimbere icyubahiro we. Wari uyoboye iyo komisiyo ahita afata ijambo avuga turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero twagusuye nk'umwe mu warokotse jenoside yakorewe abatutsi kandi ukaba uri umukozi wa ADEPR iminsi ijana itarashira ngo tuze kugufata umugongo tubane nawe mu kababaro ku mutima ndavata imyaka umunani maze nkorera ADEPR nibwo mwibutse ko ndi umurescape cyangwa n'imana yohereje ibiryo mana yohereje iki ibiryo irabakoresheje ngo ngire gute nirire aho rero niho byandenze na madamu tubura uko twifata numva twa turi muri cyanzu y'icyumba na salo dufite za ntebe uzi kubona umuyobozi we yicara akahita yihengeka gato akaba atuje kugira ngo atongera kunyeganyega ikamugarura hano nawe ati nta kibazo hari ibyo mwazanye urumva twabuze nawe tubitereka tubirunda muri salo nava mu hanze ngarutse muri salo none babyinjizaga ba baturanyi bahagaze gutya we iyo byabacanze rero bahagarara muri sisiteme nibyo se ziko bagiye kwa pasiteri we Yesu abatunguzi bikomeye Yesu abatunguzi bigeza gute fatura umuntu umwe mu kiganza umubwire ngo Yesu agutunguzi bikomeye kandi birema amateka muri ubwo butayu aho niho byandenze na madamu tubura uko dushima imana biraturenga niho twatangiye uriya murimo w'ivugabutumwa ryo mu muhanda mbwira madamu ati najya nahafata umwanya ku rusengero tugatera haleluya ninjye ubuyoboye ntawanyambura ijambo twaririmba indirimbo cumi zo mu gitabo ninjye uzaba uyoboye ntawanyambura ijambo twashima imana uko uwo munsi nakwigisha nkaguha icumi nanjye nkafata icumi ntawatwanga ariko ndumva hari uburyo nshaka ko dushimamo imana imana iduhaye ibiryo ariko hari abari nyabugogo bashonje twabanye tugura tekawe ngaburira abantu 80 nyabugogo tekera umuceri amafiriti njye na madamu turagemura sabeho ku isimbi niwo muzabisanga niwe wa mbere wamperekeje sinamuhamagaye ngo abantu babone yuko hari umupasiteri ugaburira abantu nagira ngo ndebe ko hari abamenya yuko hari abantu bashonje bahari uwo munsi yansabye gutanga nimero ndamwangira ati uha nimero abana ati hoya nta nimero ndi butange zikize naje kugabura sinari nzi ibyavamo ibyo ari byo ndigendera Imana ikora imirimo ishuro mukuri no kuri za zaburi biriho ku nshuro ya karindwi nibwo natanze nimero zanjye ntagira abagabura mubwira abantu ko hari abantu bashonje hari ababimena baze bagaburira abantu bumva ari ibyo ngibyo Imana ifite ajenda mu izina rya Yesu amen dusenga Imana twasoma ijambo ry'Imana rivuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego dusa na Yesu twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego tunyurwa kandi tugahindurwa n'ibihe ahubwo duse n'igihe tugezemo kugira ngo tutavunika twabonye ko tugomba gukura tukagera mu rwego dukora imirimo habazapfejo kuko mu ijuru hari ajenda uretse n'iyo mirimo kuduherekeza tukiri no mu isi hari inyungu twabonye imbaraga z'umutima kizi imbaraga zitwomora ibikomere byo mu ibanga bya bindi abacu batageraho umwuka wera araza akabitsikamira tugakora umurimo twuzuye umunezero tudasiritse tutari abakomanga ari abantu bakorera imana barahumuye n'abigisha bategura inyigisho z'urukundo muri bibiliya Imana yabaye interahamwe igisha abantu urukundo rw'Imana ubayobora uburyo umuntu ahura narwo
kacha bugufi akayisaba imbabazi ibyaha yakoze kandi kagira gute ikamubabarira widusomera uwo murongo gusa ukibaheshe ibakunkumuye hepfo yaho abayubashe ifite nabo ibyo ibavuga umuntu uririmba mbese igishimo uyu muntu arimo arajyayo cyangwa arimo aravayo oya yize imbaraga z'umwuka wera zihari zimenye icyo abakristo bo mu itorero bakeneye kandi wanabwiriza wanaririmba ugasa n'ibyo uri kugira gute uri kuri ukaririmba ko ufite amahoro kandi umugabo yakuraje ku nkeke ukaririmba ko Imana itanga amazu kandi ugikodesha ukaririmba ko Imana igabura ukaririmba ijuru nk'uwo ritashyemo ubundi imbuto y'umwuka narabibabwiye uko ari icyenda urubuto rwa kabiri n'ibyishimo nako rutari ubugusirika si uburaka urwa kabiri ni iki kuki Pawulo atarugize urwa karindwi cyangwa urwa munani bivuga ngo umukristo ni itegeko kwishima ntabwo tubigusaba ni itegeko ku baririmbyi narebaga ugomba kwerekana 30 nayo ukaririmba mbese useka cyo kuza kudusirikana ngo warabyaye ntawe agusuye ntawe ugushinzwe none se mwese abataramenye ko nakoze agisida sibo bakeye ko mutaje none mwanumiye nange kuza se kuko muzi yuko ndabazwa umuri mwasanga hari wumva gagira icyakora rikashiduka yaribagiwe munyemere dusenga Imana sibyo munyemere dusenga Imana tuba abakristo bagize gute bakuze cyakabiri kiza imbaraga z'umwuka twabonye araduhisha agira gute araduhisha jambo rindi twabonye muri uyu murongo ni ubutayu mu butayu twabonye ko twakura imbaraga zizadufasha ikindi gihe twakura ubuhamya bw'igitsika mutima yewe muntu uri mu butayu we haguruka tukubwirira Imana iguhera imbaraga mu butayu igukoreye n'igitangaza cy'igitsika mutima kizagukomeza kandi ugakomeza n'abandi mu rugendo mani bampera umugisha mani bampera umugisha kenda saba umushumba nubwo ari bw'ukihagera wigire hino dufatanye gusenga Imana tubwire Imana ngo Mana dukomeze imbaraga z'igitsika mutima haleluya n'umuyobozi ndabona hageze mushumba dufite ibyifuzo bibiri dushaka gusenga ifuzo cya mbere ni ugukura mani dukuze tureke kuba abana b'ingwingire y'umwana yakuze nasanezezwa no kumusiga mu rugo nta bwoba afite ariko haleluya anezezwa no kumusiga ku rugo kuko harakuze subu muri aka kanya muri iki gipangu Imana yavuga ngo nguyu ibendera nashize umwana wanjye nasize nguyu yarahari reka tubwire Imana ngo Mana dukuze aricyo umushumba agiye gusengera atubwirira Imana ngo aba bantu wampaye kuyobora izi ntama wampaye zikuze uzigaburira ibyo kurya by'umwuka aho ntari ubasanga ubaganirize baryamye barote bagira iyerekwa abasengere mukure kuyobora abakristo badakuze biravuna ntahishurirwa baba ariko kuyobora abakristo bakuze baguha ibitekerezo
ngo bakuvuga ngo mushumba turumva twakora iki utarakivuka mani dukuze abakristo bakuze mu ngo zabo nta ntambara yo baburaye babyumva kimwe ariko iyo abakristo badakuze uhorana ibibazo byo gukemura ibibazo byo mu ngo teka ryose ko badakuze mani dukuze namara kudusengera ngo dukuze umuyobozi wa gahunda leta komeza gahunda atwinjize mu bire byo kubwira imana ngo mana mu butayu dukoreremo igitangaza kivuga karibu gusenga reka dukomere imana yacu amashimeshi cyane hallelujah